Joriji Baneti igice cya mbere. Kera hariho umwana w'ikizeze akitwa Joriji Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira inshinge ku isoko. Umwana aragenda, amaze kuzigura agaruka azipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe n'umushibuka iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamira ati: "Yoo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe." Agira za nshinge azishinga muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi. Atazibuze ga, arashaka arashaka, aho wa mugabo abona rumwe izindi arazibura. Bigeze aho nk'aho yagatashye aribwira ati: "Mama ndamuzi, arantonganya ndetse arankubita. Reka nshire ubute nzishake, ntabwo namukira." Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge, ashinga ku byatsi abiha inkongi y'umuriro, ngo aze gushakisha inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Erega ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze guheba ataha yifashe mapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze ararakara cyane, niko kumubwira ati: "Wacyo ntazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi, wabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati. Dore ndajya gutyarisha iyi suka cyangwa nayo uyite." Joriji isuka arayibatura, agenda yishimye cyane kuko nyina atamukubise. Aho muzi uko yabigenje bamaze kumutyariza? Umusa w'isuka yawushinze mu kuboko kw'ishati irashishimuka. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse, atera hejuru ati: "Wanjiji we, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe, wabaye watwaraga iyo suka ku rutugu, cyono ujya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure." Joriji agenda uko. Ageze aho ingurube iri, yibuka bya bitutsi bya nyina, niko kuyiterera ku rutugu, ya ngurube igira ugutwe kwa Baneti irakuba. Noneho nyina amubonye avuza induru rwose ayivaho, ati: "Yobobobobo, wagipfuwe, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki koko? Wabaye waza guyikurura inyuma yawe, ntacyo uzimarira, noneho ndahebye burundu. Ngaho cyono jya kwa Veronika gutira inkono yo guteka inyama." Nuko Joriji Baneti yiruka ubwo no mu gacyamo kwa Veronika. Amaze gushyika ababwira ko nyina amutumye inkono. Inkono barayimuha, amaze kuyishikira ashumika umugozi mu mukondo, agenda ayikurura inyuma ye mu gihogi. Igikono nacyo kiramuhima, kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo nyina amukubise amaso ati: "Shyuhu, Joriji we, nibakureke uri inka mu zindi, nanjye ngura inka, ashwi nayo ntuyigejeje, nkuye y'amaso sinzasubira kukwakura rwose, ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe." Nyamara ariko nta mubyeyi ucika ku mwana we, baca umugani ngo ubyaye ishyano araryonsa. Bwagiye kwira, nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye rero ni wowe mfite wenyine, ni wowe nkunda, ntukababazwe n'uko ngutuka, mba ngira ngo uce akenge nk'abandi bana. None dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha, usigare unshaniye ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama ntaraza, wongeremo utuzi dukeya, uramenye ntushyiremo menshi ataza kubishya umufu." Nyina amaze kugenda, Joriji asigara ku nkono, ahutagira umuriro, acucagira amazi make muri ya nkono. Bigezeho agira inyota, nuko ajya kunywa divayi. Idebe rya divayi ryari ritetse ku gisanduku hamwe n'andi, rifungurirwa mu ndiba mu ruhande rumwe. Nuko amaze kuyifungura ngo anywe, yumva umuranga uratunguye, ahaguruka bwangu, yibagirwa gusiga afunze rya debe, ajya gucurira amazi mabisi muri za nyama. Agarutse kunywa divayi, asanga yose yashiriye hasi. Nuko atera hejuru ati: "Ye baba we, noneho mama aranyica." Aratekereza ati: "Ibyiza ni ukubihisha." Nuko arakugendeye ku mufuka w'ifu, arayoye ayinyanyagiza muri cya kiziba cya divayi. Hafi aho hari inkoko yarariraga, imwikanze irakokoza, maze Baneti ayumvise ayibwirana umujinya ati: "Ceceka wa ndondogozi we, uramenye utaza kubibwira mama." Abaye akibivuga ayitera bigeza umujugujugu w'umuhoro, ayigesa ijosi, inkoko iba iracurangutse. Abonye ayishe arataka cyane ati: "Yewe we, noneho amagi azararirwa nande? Kereka njye kuyararira mu kigwi cyayo." Nuko Baneti ajya kubunda hejuru y'amagi. Nyina rero arashyira araza. Ageze mu rugo arahamagara: "Joriji, Joriji, uri hehe?" Joriji nawe akitaba ati: "Ndi hano, mbundikiye amagi kuko nishe ya nkoko." Nyina ati: "Wishe ya nkoko? Wayihoye iki?" Joriji ati: "Yashakaga kundega kuko nangije ifu." Nyina nawe ati: "Wangije ifu, Jori?" Joriji aramusubiza ati: "Nayisutse mu kiziba cya divayi nari maze kumena." Nyina ati: "Mana yanjye, wamennye divayi yose yari iri mu idebe? Mbega igihu cya nyantango! Mana y'ijuru, noneho tugiye kuzamera dute koko? Dusigaye iheruheru, dusigaranye amaso yo kurira gusa. Dupfuye rubi koko, rumwe rw'imbwa zitungwa no kugondoza rubanda no kuyoboza mu nshuti." Nuko nyamugore asohoka arira cyane ahetse amaboko, Joriji Baneti nawe amwoma mu nyuma. Bwari bumaze guhumana, umuntu yajya kurora undi akabanza gushishoza. Nuko wa mubyeyi abonye ko umuhungu we amukurikiye, aramukomera ati: "Uragwa he, Joriji wa kigoryi? Pfa gusiga ushitse urwo rugi wacyo ntazi we." Nuko Baneti arakimirana n'imuhira, agira rwa rugi arushikanuza ku muryango, arangije aruterera ku mutwe akurikira nyina. Undi asubije amaso inyuma abona Baneti n'urugi ku mutwe, arumirwa ati: "Noneho iri ni ishyano, ndarikira nte koko? Wa kizeze we, ninde ukubwiye gushikizaho urwo rugi?" Joriji ati: "None se si wowe umbwiye ngo ndushike?" Nyina ati: "Sinari nkubwiye ko urukururiraho gusa kugira ngo nibura dusige twegetse ku muryango?" Joriji aramusubiza ati: "Nuko rero numvise nabi, none se mbigenze?" Nyina ati: "Shyuu," ati: "Ni ishyano rwose, rimwe ribi ritagira gihanura." Nuko Joriji na nyina barakomeza baragenda. Hashize umwanya bumva amajwi y'abantu imbere yabo. Nyamugore ubwoba buramutaha, nuko abwira umuhungu we ati: "Turashize, reka twurire igiti, abo wumva ni abajura." Nuko burira igiti, burirana na rwa rugi rwabo. Hashize umwanya bari mu giti, Joriji abwira nyina ati: "Mawe, ndakubwiye, ndumva nshaka kuba." Nyina: "Turashaka iki?" Ati: "Kandi ndumva ntashobora kwihangana." Nyina ati: "Komeza wakirogewe batatwica." Abajura bari munsi ya cya giti. Joriji ati: "Rega ntago nabishobora, sinagerageje kwihangana kera gake uruhago rurenda guturika mawe, biraba uko byakabaye." Ageze ngo ararekura, inkari zose ziboneza mu nkono ya bya bisambo, naho bya bindi biti: "Ego, ngaho rero imvura yagwa, irahise, uno mwana ahari ni intonyanga, ntacyo bitwaye, ariko ikivuye mu ijuru kikagwa mu nkono kiba ari cyiza." Nuko ibisambo ntibyabyitaho, byikomeza kubarura amafaranga. Ni nacyo cyari kibababaje ngo hatagira ikizimba ibindi mu migabane. Nuko Joriji Baneti amaze akanya nanone yongera kongorera nyina ati: "Ntabwo, urugi rurandemereye, ndumva rugiye kuncika, ibinya bimaze kuza mu mitsi." Nyina aramutwama ati: "Rukomeze wakivumewe, batatugirira nabi." Muri ako kanya Joriji urugi aba ararurekuye, ruramanuka no hejuru no hagati ya bya bisambo ngo pi! Nuko umutima ubihubukamo, bikwirwa imishwaro, byiruka amasigamana, kibuno mpamaguru, kibuno mpamaguru, bigenda bitarura inyuma. Bimwe biti: "Twakurikiwe," ibindi biti: "Ijuru rigiye kutugwira." Nuko ya mafaranga yose biba biyataye aho ngaho, biriruka. Joriji Baneti na nyina babonye byirutse, bamanuka ubwo ngubwo batangira kuyoragura bya bifaranga, buzuza imifuka, ibindi babitonda ku rugi, bafatanya kwikorera, nuko basubira iwabo bishimye.